kindi tube icyitegererezo cyiza niba tatwemera uwaduhamagaye azabemeza tureke kwiyemeza ubwacu ahubwo tureke uwaduhamagaye atwemeze rero ndagira ngo mbabwire iki gihe gikomeye kandi kinaruhije nuko ibyo uvuga bigomba kuba biri muri wowe kandi nawe uri muri byo niba uvuga ibitari muri wowe kandi ukavuga nawe ibitari ibyo isi nayibayemo ndayise kandi no mugakiza ndakaza kugeza umunsi ndagira ngo nkubwire ibinyoma byinshi gihishe mu mana itegereje kuzabihishura kuko umupagane wanze buriya nta kintu umupfa ariko umupagane wo mu rusengero akubeshyera hanze akakubeshyera no mu rusengero muri maca guteranya impande zose niyo mpamvu nakubwiye uyu niwe muhanuzi w'ibinyoma mubi utemera nicyo kizira ubundi kuko ntatuma bari hanze binjira mu murimo w'Imana kandi nanatuma n'abashaka kugenda bagenda ahubwo we undi umugabo wo kumuhamya ndagira ngo mbabwire bene data ko Satani ari gukora kandi ararwanya bera rero ibi ndabivuga njye mbireba kandi nanabibona kandi Satani arashyira mu bikorwa umurimo we kandi nabera nabo barashyira mu bikorwa umurimo wa Kristo nimureke tube maso muri byose Reka tubasuhuze kandi tubifurize amahoro y'Imana abakunzi b'Imana irahari TV mwese nimugubwe neza kandi mugubwe neza cyane uyu munsi wa none turashima Imana kuko bwake turi amahoro hari benshi bari bazi ko bari buramuke ariko biranga rero niyo mpamvu twahisemo kuza kubana n'umukozi w'Imana kugira ngo atugezeho iby'Imana yamubikije uraho neza umukozi w'Imana n'amahoro Imana ishimwe. Nubwa kabiri tukwakiriye ku Imana irahari TV inyemerera wibwira abakunzi bacu. Murakoze cyane amazina na Munyaneza Noa. Mwaba ndi umupasitori. Noa Imana y'amahoro iguhereze umugisha ngo ariko Noa agirira umugisha kuwiteka Imana. Nizere neza ko nawe uyu munsi wa none uri umunyamugisha. Kandi biragaragara ko uri umukozi w'Imana mu by'ukuri muri iki gihe kigoye kandi kiruhije abatoranijwe cyangwa se abahamagawe mbere yuko twinjira muri byinshi reka ngusabe kugira ngo ubanze usenge Imana turagushimiye nyiribihe usumba byose kandi ubera hose icyarimwe izina ryawe ryuba ubwami bwawe buze kandi amahoro abe mu bo wishimira Mana natwe mu mugambi wawe mwiza tugiye guhagararamo kugira ngo izina ryawe ryubawe mu isi no mu ijuru amahoro abe mu wishimira mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti amen urakoze cyane amahoro y'Imana abe mu bo yishimira Imana amahoro iguhereza umugisha kandi guhereza umugisha mwinshi mukozi w'Imana iki gihe dusohoyemo navuga ngo ni igihe kigoye kandi kiruhije umugenzi ujya mu ijuru ndimo ndabona ibintu byinshi bitandukanye akenshi turi kubona abantu bivanga mu iyobokamana kandi mu by'ukuri atari cyo bahamagariwe cyangwa se bagahagurukira abasizwe bakabahangara ese na kera kose byahozeho urakoze cyane usibye na kera kose ubundi buriya byatangiye ku bantu babiri Adamu na Eva yego Imana mu ikosa idashobora gukora njya mvuga n'uyu munsi itazakora ishaka kurimburira yararimbuye Adamu na Eva ariko kuko tuvuga ijambo ishobora byose idahinduka iyo yabikoze mu bumana bwayo tubaho mu ishusho yayo cyangwa ubutware bwayo ariko ihindura ibintu umuntu yagombaga kubamo bitewe n'ibihe yari yishyizemo ariyo mpamvu ukunda kubona abasirozofi cyangwa se abiyita abanyabwenge
bashaka kugira ngo bajambure Imana kandi nta nuzapfa yijambuye. Yego. Kere kuvuga Imana nawe ngo amenyaho agace. Ariko ndagira ngo mubwire ngo uvuga Imana iyo yivuga neza ibana nawe. Iyo yivuga nabi irakureka. Kuko Imana yo ntiseba kandi Imana ntago izigira iseba ahubwo umuntu ni uwa yise. Yego. Niyo mpamvu njya mbwira umuntu ni gihuriho jya wemera kwambara urubwa rutakuriho kuko n'itegeko misi ariko mu ijuru urya uburamahoro. Ikibi niyo bakwambitse urubwa wakoze kuko urwo wakoze urarwihana ndetse mu isi no mu ijuru ni ukurwihana ariko urwo utakoze bibiri ivuga ngo iki ngo baba bagusunikira ku Mana. Yego. Bikaba bigenda bite kugira ngo abantu cyangwa se igice runaka kivange mu miyoborere y'Imana cyangwa se mu mikorere y'Imana cyangwa se rimwe na rimwe ukumva umuntu twita ko ari umupagane, ubwo tuvuze umupagane ni umuntu utarakiye Yesu Kristo kumwami n'umukiza mu bugingo bwe, ugasanga arimo arasesengura abakozi b'Imana cyangwa umurimo w'Imana, wakumva ko umurimo w'Imana wagakwiye kubakwa uko abyumva kurenza uko Imana yawushyize. Urakoze cyane. Impamvu abisesengura nakubwiye ko abisesenguza umubiri n'ubwenge yize. Ariko umuntu uri kuyoborwa n'Imana cyangwa ugendana n'Imana avuga iby'Imana imubwiye cyangwa se akavuga icyo bibiri yivuga nguko uko umuntu w'Imana akwiye kubahagaza. Nyine njyewe icyo nari nkubajije na ntiwacyumvise neza, eske ni ukubera iki abapagane binjira mu mikorere y'Imana bakinjira no mu n'uburyo bakinjira no mu bakozi b'Imana bakabajaninga bakumva ko imikorere y'Imana yagakwiye kumera nk'uko bo babyifuza? Urakoze cyane. Ubundi hari ijambo ryitwa guhitamo. Hari abatunzwe n'ikinyoma udashobora gukuramo ikinyoma kiri muri bo, ariko wowe ukaba ukiranuka bintego akaba ari ukugira ngo nawe wisange mu mwanya barimo. Rero niyo mpamvu ikinyoma cyabo ntibashobora kukihana kuko iyo turebye muri Matayo 24 umurongo wa 11 harimo ijambo rivuga ngo n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobya be benshi. N'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bayobya benshi. Aba benshi bayobya n'abahereye. Ntabwo ashobora kuza kuvuga ngo agukoreshe icyaha cyangwa agukoreshe gahunda ye ataje mu ishusho yo kwiyitirira izina ry'Imana atari we. Niyo mpamvu iteka ryose isi buriya igizwe n'ibice bibiri. Icya mbere ni ukuri, icya kabiri ni ikinyoma. Iyo ni yo sisiteme yubatse isi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana bitubwira ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza ngo kuko namara kwemerwa niwe uzahabwa ikamba ritangirika. Hari ikamba ushobora guhabwa ukiriho, hari n'ikamba ushobora guhabwa wapfuye, kuko hari abantu benshi njya numva mvuga ngo ntituzapfa tuzarama ariko ntiberekane uburyo tutazapfamo. Ariko ndagira ngo nkubwire neza ko mu buryo bw'umubiri ubusenga mbe ntasenga gupfa n'itegeko, ahubwo urupfu tutazapfa urwo mu bugingo. Ese ubu bugingo tubutegura ryari? Uyu munsi turiho wa muhanuzi w'ibinyoma barakubeshyera ariyo mirimo y'abera izaherekeza abazabazutse, ndetse ni nayo mirimo y'abanyabinyoma izahana ibinyoma byabo bakoreye hano ku isi. Hanyuma se aba bantu binjirira umurimo w'Imana, bo tuvuge ko ari Imana iba yabatumye, bazahembwa nande, bari gukorerana nande? Ubundi hari ijambo rivuga ngo umwanzi nta kindi cyamuzanye, yazanywe n'ibintu bitatu, yazanywe no kwica, yazanywe no kwiba no kurimbura. Bivuga rero arimbura umuzima ntago yirimbura, kandi wasanzwe apfuye.
niyo mpamvu agomba kwiyoberanya mu isura y'ibiriho kugira ngo akunde arimbure abera ariko nago azashobora abera bari mu yera cyangwa se bari muri Kristo Yesu ariko we azarangiza hindu aguye cyangwa arimbutse hari ijambo bajya bakunda kuvuga riri no muri Bibiliya rivuga ngo ikizira cyamaze kugiye kwinjira ahera ese ikizira ni iki ahera ni hehe urakoze cyane kumumbajije iryo jambo buriya twarebera nk'igihe cya Danieli ubwo bari Babuloni ndagira ngo ngutangarize neza ku Babuloni buriya Nebukadinezari yari ikizira Danieli na bagenzi bo bitana Azariya na Meshayeli barabera b'Imana ariko bakiranutse muri byo niyo mpamvu rero natwe mu gihe gisa n'icyo wavuze giteye ubwoba cyacyuwe nebere bwo mu minsi y'imeruka niyo mpamvu nakubwiye ngo nakihinduka ibyari muri kirage cya Danieli nibyo biri mu gihe cyacu gusa aho bitandukanye nuko we yarangije urugendo twe tukaba tukiri mu rugendo none ari iki kizira ni iki buriya ni umuntu uva mu by'Imana yarangiza akajya mu by'isi akagaruka kugambanira abera b'Imana yavuyemo nicyo kizira Bibiliya buri yivuga ijimije kandi ikindi cya kabiri ireba kure niyo mpamvu niba dushaka kuyisoma twitonda tukayisoma twitonze mbese nk'umuntu urya ibiryo biryoshye uzara umuntu urya ibiryo biryoshye arya neza kandi yitonze akumva aranezerewe ariko umuntu urya ibiryo bibishye abirya ayumva atabishaka rimwe na rimwe akaba yabireka ariko twi ijambo ry'Imana uwo ryaryoheye Bibiliya ivuga ngo iki ngo iyo umuntu ariye ubuki bwinshi mu mubyimbisha inda rero iyo warenzwe mu by'Imana ukajya no gukina no mu by'isi urangiza ubyimbyinda niyo mpamvu ugaruka kugambanira Imana ari ryo jambo dusoma rivuga ngo umwanzi w'umuntu n'uwo mu rugo rwe ugasanga abatabizi ari kuvuga ngo umwanzi w'umuntu yawo mu rugo rwe gute ngo kandi bidashoboka ari nabyo dusoyemo muri iyi minsi ya none kubera iki ntago abantu bashatse kwiga ijambo ry'Imana ahubwo barisomye mu nyuguti baraboroka nk'uboroka amasomo ntibayoborwa n'umwuka wera yego aho ngaho ni waruvuze warugenekereje urugerageje kuvuga ku kizira ahera ni he ahera ni hantu ki ahera nanone ni umuntu aha ndavuga muri ubu buryo umuntu iyo akiri ku isi abarwana intambara ariko umupagani azakubwira ko intambara yarangiye ubu ari amahoro nibyo intambara y'amapanga n'amafuni cyangwa n'imyacumu byararangiye ariko intambara buriya ikomeye ni intambara y'amagambo uca kuko uca mu magambo meza ugaca no mu magambo mabi iyo rero avuga ijambo rivuga ngo nubura ubwenge nzakureka ubwenge nubwo kumenya kwirinda muri byose uwakuremye akaba ari ugutangira ubuhamya kuruta uko wakwitangira ubuhamya nk'ubu njya nkunda kubwira abantu akita ngo ba profeti nibyo siko tubiyobewe ariko burya mbere y'uko uba profeti hari profete wawe wakagombye kubanza kwamamaza ari we Kristo waje mu isi akabyarwa agakura akabaho nk'abandi agakora imirimo iyi minsi ntibagishaka kuvunika ntibagishaka no gukora ahubwo baravuga ngo Imana ntiyabyemera nge ndagira mbabwire ko Imana ibyemera abantu ntabwo mbyumvise neza ushaka kuvuga ko nta muntu Imana yabuza gukora kugira ngo ayivugire gusa ubundi mutunge ahangaha si icyo mvuga ndabisubiramo nta muntu n'uyu n'umwe udakora ahubwo ikibazo dufite
nuko utabanza ngo wegere umuntu umenye ibyakora ahubwo kamugambanira ibyadakora aho ngaho ndaza kugira ija ikindi kibazo nkubaza ese iyo umuntu akorera imana gusa kuki byitwa kwa dakora ahubwo uriya ni ukora cyane niba birimo neza atari wa muhanuzi w'ibinyoma uri kugambanira bera b'Imana kuko impamvu nge mbivuga isina yibayemo ndayise kandi no mugakiza ndakaza kugeza uwo munsi ndagira ngo nkubwire ibinyoma byinshi byihishe mu mana itegereje kuzabihishura kuko umupagane wanze buriya nta kintu umupfa ariko umupagane wo mu rusengero akubeshya aranze akakubeshya no mu rusengero muri maca guteranya impande zose niyo mpamvu nakubwiye uyu niwe muhanuzi w'ibinyoma mubi utemera nicyo kizira ubundi kuko natuma bari hanze binjira mu murimo w'Imana kandi natuma n'abashaka kugenda bagenda ahubwo we abaheza murunga banga icyo rero nicyo kizira reka twohe kurambirana ahubwo tukwakire utugezeho message Imana yaguhaye uyu munsi cyane ko uri inzu y'ubuhanuzi nta kintu na kimwe Imana yakwimye tuguhaye rugari rero kugira ngo wisanzure uvuge iby'Imana yagutumye we urakoze cyane aha ndagira ngo mbabwire bene data ijambo ry'Imana ritubwira neza ko mwene uyu muntu ntiyanze kubaho ntiyanze no gupfa iri ni ijambo ryavuzwe n'umwami Yesu kandi n'umuririmbyi w'ijana na 25 arabivuga ngo kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu ku Mukristo rero tubona inyungu turi kumukorera turiho tukabona n'inyungu tutamukorera kuko ijambo yavuga ngo namara gupfa ruka imiruho y'imihate y'iyisi ngo noneho ngo imirimo ye igende imuherekeje bivuga ngo buri wese ibikorwa ari gukora hano ku isi ni imirimo izamuherekeza reba imirimo yawe niba ari myiza reba imirimo yawe niba ari mibi bibiri avuga ngo nitwiyinira tukisuzuma ntabwo tuzagirwaho n'urubanza ariko nitutisuzuma twarangije kugirwaho n'urubanza rero bene data ikintu mbasaba ni iki dukorere isi nk'abayivamo dukorere ijuru nk'abaritaha kandi ikindi tube icyitegererezo cyiza niba atatwemera uwaduhamagaye azabemeza tureke kwiyemeza ubwacu ahubwo tureke uwaduhamagaye atwemeze rero ndagira ngo mbabwire iki gihe gikomeye kandi kinaruhije nuko ibyo uvuga bigomba kuba biri muri wowe kandi nawe uri muri byo niba uvuga ibitari muri wowe kandi ukavuga nawe ibitari ibyo urimo urimo kubeshya uri gutera waraza muri make umeze nk'umuntu wubatse inzu ye ku musenyi ntago wayubatse ku rutare mwene uyu muntu birivuga ngo iki ngo haba hakomeye haba horoheje arahagera akahabera isoko akahabera umugisha akahambika imvura akashyira umucyo akashyira naho bamutera amabuye bibiri bivuga ngo iki bavuga yuko ngo umuhanuzi yari ari muri bo rero nimureke duhanure iby'ukuri twe guhanura ibinyoma kuko umuntu wese uhanura ibinyoma ibinyoma bye bizamugaruka rero ndagira ngo mbabwire bene data na mu Kristo wigira yica undi mu Kristo ahubwo antikristo wiyita Kristo ni ugambanira abakristo akabica isi rero yabibona bagatangira ngo ni abakristo bamaranye oya ntabwo ari abakristo ariko tubibona mu gihe cya Nero tukabibona mu gihe cy'i Babuloni tukabibona mu gihe cy'i Sodomu ni Gomora mbese ndagira ngo mbabwire nta cyaje ari gishya kitigize kubaho ahubwo harahinduka ni igihe gihinduka n'ibihe ariko waguma mu gihe byabihe ukabasha kubibamo rero nutaba muri ibi bihe mu gihe ntabwo ibi bihe uzabibamo niyo mpamvu uzamera nk'uruvu niyo mpamvu uzajya ugera ahantu ukiyoberanya ariko biravuga ngo aho tuzagera hose
hazaba hera kubwiza izina ry'Uwiteka. Uyu Danieli yajyanywe ari umusore w'imigirigira ariko kubwo guca bugufi ahamya Yesu neza i Babuloni mu gihe cy'amategeko. Rero ndagira ngo mbabwire nanjye nibwira rero mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 23 rero umurongo wa 35 uvuze ngo iki ngo muhere ngo muhere ko mugibweho n'amaraso yose y'abakiranutsi yaviriye ku isi uhereye ku maraso ya Abeli umukiranutsi ukageza ku maraso ya Zakariya mwene Berukiya mwiciye hagati yahera urusengero rw'igicaniro. Rero ndagira ngo nkubwire mwene data, ntago uzabona Satani aje kukwica, ahubwo wa muntu wuzuye mu bubi bwa Satani uzumva yidekarara ngo ni umubi. None igihe ubwa bubi butari bwamuzamo kuca atamenya ko ari wowe, ni ukubaha rero ngo buryo yarangije kumera kuriya ni uba wabaye umuhanuzi w'ibinyoma kugira ngo arenganye ukiranuka, kandi abazi ko agiye kumurenganya azi yuko ari bukire. Ariko iki ndagira ngo nkubwire tukitondere, biravanga uko umuntu agenza ntazava mu isi atagenjereje uko agenza abandi. Bibiliya iravanga uko umuntu agenzereza abandi nawe ntazava mu isi atabigenjerejwe gutyo. Kuko tubona n'abatubanjirije nka Pawulo bajya bakunda kuvugaho cyane, ngira ngo ubwo yicaga buriya mu bantu bishe umuhanuzi wari umudiyakoni mu byakozwe n'intumwa Sitefano. Pawulo buriya niwe watumye Sitefano niwe watumye Pawulo buriya akizwa. Buriya Imana ireba uburyo uri gukorana ishyaka wica abayo nayo igakorana ishyaka ryo kuguhindura, ariko ukababazwa birenze uko warenganyije umukiranutsi wayo. Niyo mpamvu uzabona iyo yasengeraga abantu barakiraga, yanyurana ibicucu bigakiza, yanyurana imiswari igakiza, yanyurana buri kimwe cyose, ariko yajya gusengera ijisho rye ngo ribe rizima ikamubwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije. Rero ndagira ngo nkubwire mwene data, mu murimo w'Imana dukora ntuzavuga ngo hariho imigati n'imitsima gusa, no kurenganywa no gutotezwa birahari, ariko ahigwa ngo wihanganire ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba itangirika iryo yasezeranyije abayikunda. Amen. Amen. Rero iyo turebye neza Matayo 24 umurongo wa 21 utubwira ngo ikintu wa 20 ngo kuko muri iyo misi azabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Uyu mubabaro rero uri mu gihe cyacu, ariko natwe biradusaba gukora ubutumwa bwiza kugira ngo twamamaze Kristo, kuko na Satani ubwe ari gukora yamamaza ibikorwa bye kugira ngo aneshe imbaraga z'abera, ariko ntazigira anesha imbaraga z'abera kuko abera barashinganye. Icyandi abera uwo bakurikiye yaranesheje, kandi abera uwo bakurikiye yaduhaye tera iboneye. Umuntu rero uyizamo wese itamuhamagaye anyerera ajya ku ruhande, uyizamo wese itamuhaye kubihamya ndetse itamuhaye uwo murimo ni umufana, nk'uko abafana bajya gufana igice umupira ariko bagatahira gufana, hahembwa rubitiri n'umukinnyi abandi bagatahiraho, ni nako no muri Yesu bizamo. Rero ndagira ngo mbabwire bene data, ntibitangaje kuko iyo turebye neza
ndavuga kuri uyu mugabo makoro w'ubu Faransa tubona cya gikombe cyabereye ejo bundi ubwo umupira iteka ryose habanzaga amaraso ya Yesu hagakurikiraho n'igitambo cya Yesu yashyizeho igitambo cy'abatingaji ashyiraho igitambo cyerekana ko Imana itabaho ashyiraho na ya nyamaswa yo mu byahishuwe muragira ngo indi nyamaswa muzayibone gute rero ndagira ngo mbabwire ngo byose birahari muri Kristo niyo mpamvu ari kwemera kuko ntaraca urubanza we naza guca urubanza ndagira ngo mbabwire bene da urubanza zaca azaba aje guhana no guhemba ntago azaba aje guca urubanza nk'uko babivuga intama zazishyira iburyo ihene zishyira ibumoso kandi buri wese azahembwa uko yakoreye hano mu isi ntago azigira ahembwa kuko yapfuye oya ndagira mbabwira ngo nje ndi gusenga Imana yarambwiye ngo mbwire abantu ngo ku isi nta mukiri waba ahubwo bose baragira gute barakorera umwami uko umukorera ni kuzahemba kandi yagira ngo nkubwire mwene data n'umukorera nabi uzahembwa nabi n'umukorera neza uzahembwa neza kuko mu cyitonderwa yarambwiye ngo ubukire bwayo bwa nyuma burangirira rusororo cyangwa nyakagarama ngo kuko nta ujya gushingura imbago ya mugenzi we rero nimureke tube maso tuvugira Kristo by'ukuri ndetse twemere no kubipfira atari gutera waraza rero ndagira ngo mbabwire iki gihe twirinde ariko tuzi ko tugomba no kurenganywa kuko abahanuzi b'ibinyoma baramamaye ndagira ngo mbabwire aba bose mubona harimo abatinganyi abaforomaso abaroze kuruwa abariminati abakankari aba bose bararwanya imbaraga z'abera bakoresheje imbaraga z'ubutunzi bw'isi ariko iherezo rya buri wese nuko buri wese apfa rero ni umunsi wo kuzuka ni burorano kandi nibwo buri wese azahabwa amasezerano bajya bajya kuvuga ngo nta wapfuye agaruke Yesu yaragarutse Yesu yaragarutse utamwemere azaza ajye hano dukore depo nanjye ndiho muri we amen ngendera muri we nkorera muri we nanjye akorera muri ndagira mbabwire ngo ibikomere byinshi nabisanze mu nyubako yitwa insengero kandi na Yesu kugira ngo yubake urusengero neza yarabisoye abo ikiziriko cy'inyabutatu n'amanuma n'ibiki byose arasora jugunya hanze ikindi ngira ngo mbabwire Yesu wa abigishwa bamubwira urusengero muri iki gice cya 24 muzagisome bamubwira iby'urusengero andi ababwira ngo ntawe rizasigara rigeretse kurindi ngo ariko nyuma y'iminsi itatu azaba yubatse urusengero rukomeye aba bahera ko bamurwanya ariko amaze kuzuka abigishwa nibwo babimenye natwe rero muri iki kinyejana turimo dukorere Yesu cya 24 kugira ngo duhamye kandi nawe aduhamirize nubwo bikomeye nubwo bitoroshye ariko ndagira ngo mbabwire ngo aba Yesu bazabaho na nyuma y'urupfu bazabaho rero ndagira ngo mbabwire mu bintu bitangaje nuko yaba umuntu ukize nasanze ari umunyamururumba kurusha umukene kandi nanone umukene nawe nubwo adakize nawe agashaka kwiganyira ku by'abandi ariko nabonye we yaryamye asinzira rero ndagira ngo mbabwire icyo si cyo nagendereye ahubwo icyo ngendereye ab'umukire ab'umukene nimureke duhindukirire Yesu Kristo waducunguye akatubwira ngo tuzabana nawe mu bwami bwo mu ijuru dutegereze twihanganye ariko mu ijambo yavuze yaravuze ngo niba imeruka itinze urupfu ntirutinze abantu bo birwa bavuga ngo abantu nibazapfa nge ndagira ngo mbabwire gupfa ni itegeko kandi n'umuntu wabyizanye ntago ari Imana yabizanye iteka ryose muhora mushinze Imana ariko siyo n'umuntu wabizanye kubwo kutumvira no kwizera ahubwo rero arangije araducunga twereka uburyo tuzagendera muri Kristo tukaba ibyaremwe bishya muri we tugakorera muri we ndetse ngo azatugira inama n'ubwenge imbere y'aboroheje n'abakomeye ngo ndetse n'imbere y'abategeka
kandi ngo niwe umwuka wera azatubwira icyo tuvuga kandi kabiri nawe akemeza bisi byaha byabo. Rero nimureke dukorere muri Yesu, kuko Yesu niwe munyembaraga kandi niwe munyembabazi, ko ndi umugabo wo kumuhamya. Ndagira ngo mbabwire bene data ko Satani ari gukora kandi ararwanya bera. Rero ibi ndabivuga nje mbireba kandi nanabibona, kandi Satani arashyira mu bikorwa umurimo we, kandi nabera nabo barashyira mu bikorwa umurimo wa Kristo. Nimureke tube maso muri byose, igihe tugifite umwuka wa Kristo duhamye Kristo, n'abafite umwuka wa Satani bari kuturwanya ngo kugira ngo tutazajyayo. Sinarangiza ntakavuze impamvu bashyigikiye Satani ni iyihe, ngo atanga ibigaragara kandi bifatika, ngo ariko Imana n'igitanga ibifatika. Ko ndajya mbabwira ngo byose byaremwe n'Imana, nta Satani nta bintu yigize arema, ahubwo yishushanya mu by'Imana yaremye. Niza kumurimbura byose azarimbukana nabyo, ariko abari kumwe nawe Kristo azabashyira mu bwami bwe ngo abagaburire manu yahishwe ndetse nabaye na vino itigize kubaho hano mu isi. Nimureke rero dutegereze umwami Yesu kandi twihanganye tumukorera dufite ama dushize amanga dushize ubwoba. Ndagira ngo nkubwire wowe watinya gurupfu, menya n'itegeko. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe Imana itaremera kupfa n'imodoka yaguca hejuru ntacyo waba, niyo itaje yakumanukira ntacyo waba, niyo wajya mu nyanja ntacyo waba, niyo intare zaza ntacyo waba, ariko Imana yagenye gupfa uricara ugasanga waguye mu ntebe. Gupfa rero si icyaha. Icyo ngusaba wirinde gupfira mu byaha kugira ngo utazicwa n'urupfu rw'iteka. Rero reka dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Mana nziza nyiribihe usumba byose, kandi umujyanama, kandi umunyembaraga, Imana y'amahoro yadukijije muri byose, Imana iherutse kunyereka mwami ubwo bari baboshye abana banjye bakababoha n'amadamu, ndetse Mana ukabarinda nk'abasanga Satani ashaka gukorera mu bo twabyaye mwamukanesha. Ubu ngubu mba ndarira ariko ndiho kubera ko ari wowe wabigennye. Bivuga rero ngo turi mu butware bwawe, niyo mpamvu tukiriho natwe tugomba kukwamamaza, kuko ushobora byose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Urakoze cyane kubw'ubutumwa bwiza uduhaye. Umuntu yakwifuza kuvugana nawe cyangwa se gusengana nawe, cyangwa se akifuza kumenya aho azajya gukurikira, niba ufite YouTube channel cyangwa se urundi rubuga yagukurikiraho, narwura ruvuga karibu. Urakoze cyane. Mfite TV Noa, ushaka wambonaho ni zero. TV Noa cyangwa Noa TV? Noa TV. Ni Noa TV. Yego. Numero ni telefone, ya telefone ni 70 ni 07 8 50 14 ni 07 8 50 14 Urakoze cyane. Imana amahoro niguhereza umugisha. Bakunzi bacu, munyarukire kuri Noa TV, mukore subscribe, share ndetse na comment, kugira ngo akomeze amenye uko azajya yitwara muri uru rugendo rw'ivugabutumwa rusa n'urugoranye cyane. Reka tugushimire Noa, Imana amahoro iguhe umugisha. Mwakoze namwe kubana natwe. Nimba utarakora subscribe, kora subscribe, uteke Imana aguhe umugisha. Murakoze cyane. Amen.